nasoje mwese abadukurikiye ku televiziyo Rwanda reka mbahe kandi ikaze muri ikiganiro kinyuka urashoboye murabizi muri ikiganiro nganira n'abagore cyangwa se abakobwa birumvikana bitinyutse kandi bagashobora uyu munsi n'ubundi ngiye kuganira n'umukobwa ukiri muto aracyari mu ya myaka y'urubyiruko ntabwo yitinyutse yerekezaho ahubwo yitinyutse avana benshi mu bukene ndetse no mu bwigunge uwo rero nta wundi ni Gloria Gatsinzi Gloria reka ngo ikaze muri kiganiro murakoze Evelyne Gloria rero yitinyutse ashyiraho umushinga yise Care and Help Child Organization uyu mushinga ujya kuwushyiraho warugamije iki uyu mushinga njya kuwushyiraho na naringamije guteza imbere umwana kugira ngo agire future nziza iri bright cyangwa guhindura future kugira ngo azagere ku nzozi ze nk'umwana so narebaga cyane cyane ku bana batishoboye kurusha abandi so hari abatishoboye ariko babasha kujya ku ishuri babasha kubona ibikoresho so njye natangiye nshingiye cyane ku bana batishoboye kurusha abandi kugira ngo babashe kugira ngo bige bazagere ku nzozi zabo kuko ni bo Rwanda rw'ejo kandi bo bafite ibyo bashaka kuzaba byo aha rero umuntu udukurikiye muri kiganiro cy'inyuka urashoboye ashobora kwibaza ati se Gloria ko yashatse gufasha abana we amikoro yarekuye hehe murakoze icyo kibazo abantu benshi bakunda no kukimbaza cyane amikoro nge mbitangira buryo iyo ushaka gufasha it doesn't matter ubushobozi ufite ngo mfite byinshi ngo cyangwa se ngo mfite bike ibyo ngibyo ubona watangiye nange nkiri umwana natekerezaga ko nzabikora kera narabaye mukuru narageze amafaranga menshi nakoraga amafaranga yose duraka mbonye udufaranga duke mbonye n'amafaranga mu rugo bamaye savinga mvuga ati nzabikora narabaye mukuru nje kwiga narabonye akazi keza ariko ibyo ngibyo uba wibeshye unless ubona ubwo bushobozi unless utangiye so njyewe rero njya gutangira natangiye nta kazi mfite ndi umunyeshuri niga muri university noneho nari mfite imyaka 22 mbitangira noneho ndavuga nti reka ntangire na gatoya mfite mpera kuri ako ngako nzi ko uko ibizagenda biza imana izagenda ishoboza nkagenda mbona ubwo bushobozi rero ntangira mu rugo wari wampa amafaranga yo kwisukisha byari 2020 ndabifata njya kwiyogoshesha none ngiye urakwiyogoshesha n'amafaranga make n'amafaranga 500 y'igihumbi ariko ntibakubaza aho wayashyize of course narataki barambaza ko wari wagiye kwisukisha kandi ukagaruka ko wagiye kwiyogoshesha so ikintu navuze naravuze narabwiye mama wayampaye ndavuga ati aya mafaranga wampaye yo kwisukisha ujye ukomeza uyampe nago niba niyogoshesheje nago bivuze ko nazakomeza nyakenera aho kugira ngo njye kwisukisha nzaza nguramo ibikoresho by'ishuri n'abana nkagera mbishyurira minerivale make ya nyine ko batanga amafaranga make mu gihembwe gusa iyo batangira bari amafaranga menshi ariko iyo mu gihembwe ko bari amafaranga make nkavuga instead yo kugura ipantaro instead yo kugura inkweto mu mwanya wo kwisukisha nkavuga reka nyafate nyagura ibikoresho by'abana bajye ku ishuri so naho rero natangire ngenda mbikora gutyo ni igitekerezo cyiza Gloria yagize ariko ndabiza abantu muri gukurikira ikiganiro kuri televiziyo y'u Rwanda by'umwihariko abagore muri kwibaza byinshi Gloria yatangiye afata amafaranga ababyeyi be babaga bamuhaye niba ari ukwisukisha cyangwa kugura ibindi bikoresho akiyima ko uyu mutima wavuye he Gloria so uyu mutima rero ahantu wavuye najyaga mbona bari abana mvuye ku ishuri kuko nigaga yelka na hafi no mu rugo natambukaga umuhanda njya mu rugo ariko nyirangiza secondaire dusubiye nyuma ho gato nigeze kubona akazi k'igihe gitoye so naba nkazaza mbabona ku muhanda bahari basabira indazi so nkagira inuza nkagira umutima wo kubabaza background yabo nkashaka kumenya aho bataha ese bafite mu rugo abo bari abana abo njye natangiranye nabo baba bafite iwabo ariko imiryango itishoboye so umwana rero akareba kujya ku ishuri nta bikoresho akara kujya ku ishuri nayo mafaranga make yo gutanga yayindi contribution batanga ku ishuri nayo bafite akumva ntaho yaje nanone kindi nanone kiki navuga ko kigora abana buri mubyeyi wese udukurikira yabyumva nange ntago nari mbizi nayo imenya ruko ntangiye kubikora ntago babona n'ibiryo mu rugo buri munsi so umwana rero kuba ku ishuri yataha nabona ikintu cyo kurya kuba concentrated ku masomo ni ibintu byamugoraga so bagahitamo kugira gute gufata decision kujya ku muhanda basaba ari amandazi sinzi namwe mujya munababona namwe abana bo ku muhanda mwese
baba na hantu henshi bakunda kuba bahari bakajya ku muhanda rero basaba ayo amafaranga yo kugura amandazi yo kugura utuntu tubombo ikintu cyo kurya hari n'ababazi ubwenge bayafata bakashyira ababyeyi babo bakaguramo ibiryo nuko rero nabo nababonye numva ngize umutima wo kumenya what is behind of this ubuzima bwabo nyuma yaho ni iki kindi gihari so ntangira kubaza gutyo nyuma ko kazi gahagara ko kazi gahagaraye rero igisekeje nibwo natangiye nta nakazi nta nutwo dufaranga dukenari mfite so mfata ayo mafaranga ari mu rugaramo yo gusukisha nyaheraho ibyo 2020 ngura mu bikoresho bya 35 bose abona amakayi n'amakaramu so batangira kujya kwiga nazaza mbona nayo mu rugaramo yo dufaranga duke two gukoresha nyine nk'umwana w'umukobwa kugura nk'iyo pantaro kugura nk'iyo nkweto navuga ati kuko mfite iyo kwambara ariko hari umwana wabuze minerivari ariko hari umwana wabuze ibikoresho so reka mufashe kugira ngo kwambara n'ubundi ndambara reka mufashe abone ukuntu yiga for their positive future kugira ngo nawe aza umuyobozi ukomeye nk'uko twirirwa tubona abantu bayobozi bose kuko nawe bafite icyo azaba cyo kandi foundation ye ni education nubwo rero nza kuganira na bamwe mu babyeyi Gloria yagiye afashiriza abana ndetse n'abana ari nabo aha service niko navuga ko niba babishyira amashuri akabagurira ibikoresho yego bifasha ababyeyi ariko nababana benshi barakuze ku buryo bazi agaciro cyangwa se akamaro Gloria yabagiriye ndagira ngo umbwire Gloria ubageraho biciye muzihenzira kugira ngo none uhitemo imidugudu nyirizina bigenda bite ufashwa nabandi nyitangira bwa mbere nyitangira of course namenyesheje umukuru umudugudu w'umurava kujya no kubaha amakayi bwa kabiri yari ahari arimo ariko nyitangira bwa mbere na mbere uyu mudugudu wahisemo nuko ari we niho abana nari nzi niba abana twari duturanye niho abana nari menyereye ntabwo ari ikintu cyapfuye kuza gutyo gusa nanagize n'impuhwe z'abana nabonaga ko n'ibintu nabonaga ntabwo ari ibintu nagiye gushakisha n'ibintu nanjye niboneraga so uwo mudugudu rero w'umurava namuciyeho munyuraho na executive faranzi w'umurenge wa Gisozi na executive wa kagari na waranzi turakorana bajya bamfasha bagenda bama uko umuryango ukura urumva natangiye na 35 so abana bagenda biyongera ariko nyitangira bwa mbere ni umwana namanutse ndabyibuka ko namanutse imvura ari no kugwa ihise gutya ndamanuka muri iyo karitsiye kuko ndayizi ni karitsiye yari ituye hirya no mu rugo ndamanuka muri iyo karitsiye mpura n'umwana yari yafashe n'akantu abantu bari bataye hasi kakayo gati ari kukanywa ndamubaza ndese urigarambwe we ntago yigaga arambwa ntago yiga none se hari abantu zibiga ahita ambwira ngo yego barahari biga ndamubwiye se batuye hehe ahita anyereka nyine muri iyo karitsiye aho bari batuye so n'abo bana najyaga mbona ku muhanda nabo turamanukana bose niho batuye so rero kugira ngo selecting n'imirenge n'ikikurumba turi abantu bagenda bakora tuvugana n'ubuyobozi akagari ka Ruhango umukuru w'umudugudu executive so n'ibintu nkorana n'ubuyobozi bwabo bwa Gisozi Gloria uyu munsi uri mu murenge wa Gisozi mu kagari ka Ruhango imidugudu umaze gufasha mu abana yaba kwiga no kubagurira ibikoresho n'ingahe muri aka kagari ni ibiri hari umudugudu w'umurava n'umudugudu wa Rukeri mbere yuko rero dukomeza na Gloria Gatsinzi reka nyaruke abantu baba bibaza bati se ibyo uriya mwana w'umukobwa atubwira ko akiri mutoya nanjye Gloria tugihura icyo kibazo mbabwira narakibajije twaravuganaga akambwira uburyo ashaka yitinyutse ariko kandi akitinyuka mu buryo bwo gufasha abantu bari mu bibazo yangezeho ndamaze se ufite imyaka ingahe yarayimbwiye umwana w'umukobwa ukiri mutoya mubaza ukuntu byatangiye numvaga mfite amatsiko uyu munsi rero reka nyarukire mubo aha ibikorwa mubagenerwa bikorwa be niko twabita baba babyeyi baba babana yakuye mu muhanda bari za mayibobo abo afasha kwishyurira amashuri aho ni mu mudugudu wa Rukeri n'ubundi ni mu murenge wa Gisozi batubwire se kuba Gloria yarageze mu mudugudu wabo byahinduye bite ubuzima bw'imiryango yabo muri rusange. Ukuntu twamenyanye na Gloria, twamenyanye azadufashiriza abana. Yatangiye kudufashiriza abana akiri umunyeshuri. Araza mbere abaha bombo, abaha gorilose. Ikindi cyiciro agarutse, aduhera abana amakayi, abaha n'amakaramu.
Gororia ubundi yabaga hariya hararuguru ari umushuti wacu bikomeye tukaza tumubwira ngo Gorora turashonje gira ikintu tumarira tukajyana waba kaduha ibiryo yabafite n'ijana kariduha tukagura irindazi yava ku ishuri nabwo yakatubwira ngo saa sita tuzaye tujya kurya iwabo uriya mubyeyi witwa mama Mishombo umufasha aramubwira ngo adushake twese aradushaka aduha ibikoresho adushyira no mu mashuri nabaga ndi ku muhanda kuri Yerika aza kumbaza Gororia ngo uriga namubwira ati siniga nta mu rugo nta mafaranga menshi aba afite kuko dufite n'abana benshi nabo niga ariko aza kumbaza ati sinabandi bana mugenda n'abandi nabo baba batiga nuko baza akatwajyana ku ishuri nazajyana ku ishuri mwese Gororia ikintu yamfashije yampaye Cotex izo kujya nifashisha mu gihe nagiye mu mihango Gloria yamfashije kumenya ko natwe abakobwa dufite ijambo mu Rwanda tudakwiriye kwigunga mu gihe cyose twumva ko turi abakobwa tugomba no kugira ishema ry'uko turi abakobwa kandi muri corona ntago yabatereranye yaduhera abana ibyo kurya yazanye n'imyambaro hatwambikira abana iyo umuntu yakugaburiye abana akabambika akabarihira ishuri nta kintu wabinganya nacyo Gororia tukaba twari turi gupanga yari kutuganiza tubwira ati nk'aba mama ntago ndashaka ko mwakwishyira hamwe mukashaka ikintu mwajya mukora mukajya mubasha kugaburira n'abo bana ndamubwira icyo gitekerezo ni cyiza kuko ntago waha umuntu ifi ahubwo wamwigisha iki kuyirobera nk'abantu b'aba mama tugashaka ikintu dukora ejo n'ejo bundi tukabasha kugaburira aba bana bava no ku ishuri bagasanga ibyo kurya ku mwana ntabwo yava ku ishuri ngo aze mu rugo abwirirwe ejo azemere gusubirayo nibwo rero numva afite icyo gitekerezo cyiza nubwo adutekerereje abana natwe ababyeyi babo natwe aradukunda ari gutekereza igikorwa twakora kugira ngo n'aba bana mu ngo batazicwa n'inzara Gloria nanjye ndi kwimajinamo nanjye nisengana nawe najya mukurikiza kuko yaduhaye urugero nk'umubyeyi Gloria ari urugero rwiza rwo gufasha abana bari mu muhanda kubakura mu muhanda mwabegereza ishuri mwabereka n'icyiza cyaryo nanjye mba numva nzaba nka Gloria umunsi nakuze nkajya mfasha abakobwa cyane cyane bigunze batajya bumva ko nabo bafite ijambo ngendeye ku Gloria yamfashije akamvana mu mayibobo numva yuko nanjye ninkura nkagiraho nanjye nkajyumva ko nyongeze mfite ubushobozi nzafasha abandi rwose abandi bana mumaze kubikurikira rero kuba Gloria abicishije mu mushinga we Care and Help Child Organization yafashije benshi barimo abana bakiri bato bari baracikirije amashuri mwababonye bariya twaganiraga bo mu mudugudu wa Rukeri yewe na bariya abana aha mapads cyangwa se za Cotex bo kuri iriya groups college ya Gisozi ya kabiri mwumvise uburyo bishimira kuba Gloria yarabafashije bivuga ngo haramutse habonetse benshi bakora nka Gloria abicishije mu mushinga we benshi cyane abafite ibibazo hirya no hino byakemuka Gloria birumvikana umaze gufasha imidugudu ibiri gusa muri uyu murenge wa Gisozi iyo witegereje umushinga wawe wa Care and Help Child Organization uha ikirekerekezo icyo ni ikibazo cyiza mbajije kuko nago nge ntekereza cyane ko nago navuga ngo ndafakasinga cyane kuri Gisozi nuko aribwo navuga ko aribwo bigitangira naga ari ibintu byakumira ngo bibe binini cyane ariko ngiye ndi gutekereza ku bana b'igihugu muri rusange nk'ubu ngubu next week turi guplaninga kujya gukorera muri Muhima abana ba Muhima niho tugiye kujya gukorera mu cyumweru gitaha cyangwa se muri kino cyumweru tukajya kubereza ibikoresho by'ishuri so ngiye ndafokasinga ku bana b'igihugu cyane iki ni ikintu ndi gutekereza cyane no gufasha ababyeyi gufasha ababyeyi ku buryo nabo babasha kwifasha gufasha abana kuko iyo umwana yufasha umwana fondasiyo ye cyane n'umuryango umwana aturuka mu muryango so fashije umubyeyi akabasha guhereza umwana icyo kurya vuye ku ishuri akabasha no kumugura n'izo uniform nkakomeza nkajya no kubandi bana ku buryo abana bo ku muhanda bagabanyuka cyangwa abana bafite ibibazo by'imyigire birumvikana rero ko Gloria afite ibyifuzo byiza kandi bizagirira benshi akamaro avuye mu murenge wa Gisozi yagiye kwerekeza muri Muhima bivuga ngo n'ahandi ngira ngo n'ubwo n'ubushobozi buhambaye uzashobora kuhagera ariko nanone ikibazo cy'amatsiko Gloria
umuntu ashobora kwibaza ati Gloria n'ubushobozi bwe wenyine ese hari akazi uyu munsi afite kamufasha kwishyura bari abana amashuri watangiye kubana 35 ubu ugeze mu bana baringa 100 n'abana benshi ufasha ubukura hehe Gloria Navuga ko nyitangira kwa kundi bajya bavuga ngo ibikorwa birivugira right niko babivuga ngo ibikorwa birivugira nyitangira hari akantu navuze nigeze gufataho hari umushuti wanjye wangiri njye wundi nashaka kujya kohereza ibikoresho nayo amafaranga nyine macya mu rugo bampaye ubundi bikarangira so ari inshuti yanjye yangiriye inama yo gukora utuntu tw'udufoto nka posta nkagira gute so from there rero nagiye mbona abantu ama companies amfasha harimo na BRD niyo yamfashije ku kugira yanguriye amapadi abana 250 nagara abana makeya so nyuma yaho nza kubona na mbere yaho hari andi makampani yampaye ibikoresho by'ishuri basubira ku ishuri hari nabo bafashije kwishyurira barabana 17 icyo gihe basubirayo ejo ndari kampani twakoranye nanone yindi nifasha kumpereza ibikoresho by'ishuri yishyura abana 20 ari ku muhanda so ni ibintu bigenda bima imbaraga yuko nago ndi ngenyine kandi mfite na team ifasha muri ibyo bintu mbanagiyemo nago mba ndi ngenyine so ni ibintu bigenda bima imbaraga ngiye mbona nabandi rero bantera inkunga bafite uwo mutima byaba byiza kurushaho abana bakiyongera umva mfite gahunda yo kujya muri Muhima mfite gahunda yo kujya no mu yindi mirenge itandukanye kugira ngo abana bagire ejo hazaza heza kandi bagende bongera bakazamuka so hari twaze kubona nuko dufasha nabo babyeyi umwana kumuha padi ya buri gihe ntago azaye muha imyaka y'ubuzima bwe bwose ariko ufashije umubyeyi akazaza guri iyo padi akazabona n'icyo kurya cy'umwana byaba byiza kurushaho birumvikana abwirwa benshi akumva bene yo Gloria murabibona ko akiri muto cyane urubyiruko rw'abakobwa murimo muragenda muzamuka mubona amikoro nyaboneka mureke turebe hirya no hino abashobora kuba bafite ibibazo cyangwa se abakeneye n'ibitekerezo kuko Gloria uretse kuba afasha aba bana kubaha amakotexi kubaha amafaranga y'ishuri kubaha amakayi ndavuga ibikoresho by'ishuri muri rusange aranabigisha agerageza kubigisha ubuzima bw'imyororokere mukanyaraza kutubwira ubushakashatsi cyangwa se ibyo yifashisha abigisha niba yarabigize araza kwitubwira imbere yuko nkomeza n'ubundi na Gloria Gatsinzi reka nyarukire ku kagari ka Ruhango nganire n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Ruhango atubwire se kuwa Gloria yarakoreye muri aka kagari ke mu midugudu ibiri byabafashije iki mu buzima bwabo bwa buri munsi nubwo nza kuganira na executive gusa ahubwo ndanaganira n'umuyobozi wa groupe scolaire Gisozi ya kabiri atubwire kuba Gloria yiha umwanya akajya gufasha abana abari hira amashuri abo aha amakotex n'ibindi bitandukanye uburyo byagiye bihindurira ubuzima abanyeshuri aha ibikorwa cyangwa se aha service hanyuma mukanya ndaza kugaruka n'undi ngana ku musozo na Gloria Gatsinzi ndi mu kagari kafite abana benshi bafite ibibazo byo guta amashuri dukunze kwita inzererezi abo bana ni benshi cyane ko duturiye mu murenge duturiye n'umurenge uri uhana imbibi na Gatsata na Jabana abana benshi bacu bahava bigira Nyabugogo inshuro nyinshi tugize amahirwe rero nicyo nakubwiraga twabona abafatanyabikorwa badufasha gufata abo bana bakabongera bakasubiza ubuzima bwo mu ishuri niyo mpamvu twabonye Gloria yatugezeho atubwira imishinga ye tubwira ibyo akora tumwakirana na yombi tumubwira ati kaze neza rwose tumuha urutonde rw'abo dufite dusanga nawe yakoze ubushakashatsi abona abandi tubongeraho rero inkunga ze zatugiriye umumaro kuko hari abo yagiye akora mu mihanda abasubiza mu mashuri turanabakurikirana umunsi ku munsi Gloria ni intwari yatubereye intwari mu rudasanzwe muri kino kigo yaje adufashiriza abana mu byiciro bitandukanye adufashiriza abana b'abakobwa abahereza amakotex adufatira abana bamwe bari mu mihanda batabashaga kubona minerval batabashaga kubona ibikoresho abo bana bose abagarura mu ishuri aranabafasha babasha kwiga neza ubu nta mwana ufite ikibazo cya minerval nta mwana ufite muwafasha nta mwana ufite ikibazo cya minerval nta mwana ufite ikibazo cya makotex cyane nk'abari abana barimo babibabwira yanabigishe ku bijyanye n'imyororokere
araho twari tugereje yakomereje kandi tubona bifite umusaruro mwiza. Mumaze kubyumva rero ntago ari bari ababyeyi twatangiye tuganira n'aba banyeshuri gusa bashima ibikorwa bya Gloria n'ubuyobozi bw'akagari ka Ruhango ndetse n'ubuyobozi bw'ikigo cya Groupe Scolaire Gisozi ya kabiri buramushima cyane bavuga bati haramutse habonetse abandi bantu nka Gloria gatsinzi rwose abantu batandukanye bava mu bibazo. Reka ngaruke rero na Gloria. Gloria mukanya navugaga ku bijyanye n'inyigisho uretse gufasha urubyiruko kuba warabavanye no mu muhanda ni ikintu gishimishije. Ngira ngo hari umwana watubwiye ati ndashima Gloria cyane kuba yaramvanye mu buzima bw'umuhanda nari mayibo bari ku munsi ndi umunyeshuri wiga ufite icyerekezo ndetse ndatsinda mu ishuri. Ibyo bigisha bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere biva hehe ku buzima bw'imyororokere ibyo mbigisha nange ngenda nkora ma research kuko nange nubwo mbafasha nk'abari umunabanje nange ndacyari umwana ndacyarirwa ngenda nkora ma research. Nshimira cyane n'umuyobozi wa BRD nawe yaramfashije kubigisha icyo gihe nawe yarahari hari ibyo abaganirije ariko cyane cyane focusing ko aba bana b'abakobwa mbahereza kuko ega nange njya gutangira ibyo ngibyo ntari nyiri muto naye mfite mu myaka 21 20 urumva nange nari mutoya mbigisha ku buzima bw'imyororokere kugira ngo uyu mwana w'umukobwa yite ku buzima bwe bw'imyororokere umwana w'umukobwa abana bakobwa n'abantu bahura n'ibishuko ndi kuvuga nange ibintu nzi ko ndi umukobwa n'abantu bahura n'ibishuko n'abantu bahura n'ibibazo bitandukanye cyane n'abahungu patient yabo igomba kuba iri hejuru n'abana bahurwa bashobora guhura n'ihohoterwa bagagarika amashuri kubera ihungabana bashobora no guhura n'ihohoterwa murabizi muri covid arana benshi batwaye amada kandi bari abana bato bangana nk'abariya so mbigisha ku buzima bw'imyororokere kuntu bakwifata no kuntu bakwihagararaho ni ikintu kiramutse kibabaye kuntu ba ikintu cyawe kuno bakwitwara tugana ku musozo. Gloria uravuga uburyo ufasha abandi ukavuga uburyo ubitaho ariko kandi iyo twicaye umunsi muri munyarwanda wese anga ndavuga umugabo ariko cyane cyane nibanda ku mugore ko turi mu kiganiro cy'inyuka urashoboye duhora dukangurirwa kwitinyuka kuko byaragaragaye ko dushoboye yewe no kwiteza imbere n'imiryango yacu birumvikana n'igihugu muri rusange. Wowe uretse gufasha ababana iterambere ryawe nicyo ukora kugira ngo nawe ushobore kuzamuka ese ibukora hari inyungu ubivanamo cyangwa se hari zo witezemo mu myaka iri imbere hanyuma iki kibazo urakinsubiriza hamwe no kugira inama urubyiruko by'umwihari ku rubyiruko rw'abakobwa. Reka nkubwire ikintu kimwe mu buzima bwacu nta kintu kibaho gishimisha nko kubona passion yawe cyangwa calling yawe iba successful. That's the first thing in nshira imbere kurusha ibindi navuga ko ariyo aricyo iyo mbonye bari abana bishimye nkabona ko hari umunsi uzagera mvuga ngo mfite abana 100 mfite abana 1000 banje amashuri ba graduating bamwe akabona kuko n'abana babahanga uziko bari abana hari abana bavuye mu muhanda ejo ndaro twahembye hari abana bavuye mu muhanda bajya mu ishuri baba bambere that means iko bari abana n'abahanga bafite future yabo bashaka kugeraho ariko ikibazo na mikoro ngere inyungu ya mbere nkuramo n'ukuntu ushaka kwigisha umubyeyi naho umubyeyi ushaka kwigisha umwana iyo ubonye resulta nzima akuramo so bara rero nago mbafata nk'abana bari ababyeyi gusa bafata nk'abana banjye kuko nimba nabari gutsinda nimba nabari kurangiza niyo nyungu ya mbere nzabona nkumva ndishimye. So ikindi kintu nabwira nagira urubyiruko inama urubyiruko inama nagira urubyiruko nibakitinye kandi nibagatekereze bo bonyine. Iyo utekereje wowe wenyine inzozi zawe ziba ngufi ariko iyo utekereje ibintu binini abantu benshi inzozi zawe ziba nini. So if you want ko inzozi zawe zizaba nini niko nabivuga ntuzigere uba selfish utekereze njyewe gusa. Ikindi navuga kuri kunama ndi kugira urubyiruko ndashaka no kuzigera n'abantu bakuru nabo kuko ni n'abanyarwanda n'abanyagihugu icyo navuga ndashaka kuvuga ngo tugufasha tubigire culture
ntago mvuga ngo unafashe kandi hop gusa wafasha n'umuturanyi wawe cyane no ku isi yose hari abantu benshi bafasha ariko gufasha tubigire karica kuko ifasha umwana w'umunyarwanda uri gufasha igihugu uri gufasha isi muri rusange nawe uba wifasha reba nkwe nk'urugero nk'uri umunywa uri umubyeyi udafite akazi udafite ahantu kura kandi ufite abana ufite umuryango ufite abana biga ufite abana ugaburira ibaze ku buzima bwa bumeze nta kazi nta kintu na kimwe so ngaho ibaze ayo amafaranga wabo baguhaye bakagusupportinga ngo umwana abashe kwiga abashe kujya ku ishuri agire nawe ejo hazaza heza ni ikintu baba gukora mu buzima cyiza kandi gifite umumaro so gufasha rero navuga ko tukabigira culture amafaranga ufite ukavuga ati reka mfateho yangaya mfashe umuntu reka mfata yangaya bigenze gutya ni ikintu ubukoze kizima kandi ukoreye igihugu ndetse n'Imana n'igihugu ni cyacu kugira ngo tugire tugikura tugire nawe tukigeze tugira imana dufite ubuyobozi bwiza dufite urugero rwiza rw'abantu batubanjirije so dufite igihugu cyiza cyo kwishimamo tukamera neza urumva tugahavinga fun ariko tugire limit nago we are not nago navuga ko twabaye successful twagezeyo dufite ibintu byinshi byo gukora kandi pana twe twenyine n'igihugu n'imiryango yacu nabari abana barabana niba ari umuntu wacu tugomba kubitaho na ibyo bazaba byo ntago bizatugiraho impact yabo bubo nyine natwe ubwacu bizageraho bitugeze so nicyo nabwira urubyiruko rero reka ngushimire cyane Gloria Gatsinzi ko witabiye utumire bwacu mu kiganiro cy'inyuka urashoboye so murakoze namwe kuba mwaje kudusura kuba mwabonye ibikorwa byacu n'ibintu biduha motivation cyane Hano gari Gloria shimira gusa ndanashimira bari ababyeyi ndetse n'abana babo Gloria afasha aha amafaranga y'ishuri amakayi amapads n'ibindi bitandukanye mwabibonye ko babyishimira cyane bavuga bati rwose turamutse tugize abandi bantu nka Gloria abantu benshi bava mu bibazo bitandukanye reka shimire nanone n'ubuyobozi bw'akagari ka Ruhango ndetse n'ubw'ishuri rya Group Scolaire Gisozi ya kabiri mwarakoze cyane ku bitekerezo bitandukanye no gushima ko bose bibandaga gushima Gloria mwakoze uburyo mwatwakiriye ntanubwo ari bo nshimira gusa ndanashimira Romantic Garden yaduhaye ahantu ho kwicara mwakoze cyane nshimira namwe mwese abo twakomeje kubana kuri Televiziyo Rwanda by'umwihariko muri kiganiro cy'inyuka urashoboye mbifuriza no gukomeza kumererwa neza aho muri hose mukurikira gahunda zitandukanye za Televiziyo Rwanda kuko zo zirakomeje